tubaha ikaze mu kiganiro iri mfasha ry'umunsi ni Fulgence Mutabaruka kwa kuri mumenyere nyene tuganire ijambo ry'Imana rya buri munsi kandi Imana nk'umugisha uyu munsi turaganira ku ijambo dusanga muri Ezekiel 37 umurongo wa mbere ravuga ngo kuko Uwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa anzengurukana aho yakikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yarumye rwose maze aramaze ati mwana w'umuntu mbese amagufwa yabasha gusubira akabaho ndamusubiza nti mwami Uwiteka niwe ubizi arongera arambwira ati hanura ayo magufwa maze uyabwira uti yemwe mwa magufwa mwe yumye nimwumve ijambo ry'Uwiteka uko ni ku mwami Uwiteka abwira amagufwa ngo dore ngiye kubashyira mu mwuka wanjye mubeho ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu mbashyire umwuka mubone kubaho mumenye yuko ndi Uwiteka nuko mpanura uko nategetswe ngihanura habaho guhinda bona isi tigita amagufwa araterana igufwa risanga irindi ryaryo nuko nitegereza mbona imitsi ifashweho maze inyama ziyajyaho rwose uruhu ari nta mwuka waduriho maze arambwira ati hamagara umuyaga hanure umwana w'umuntu maze ubwire umuyaga uti uko niko umwami Uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa mwuka we uhure muri iyo mirambo kugira ngo ibeho nuko mpanura uko nategetswe maze umwuka yinjiramo nuko ibaho ihagarara ku maguru yayo yiremamo inteko nyinshi cyane amina umunsi turaganira ku ijambo naho insanganyamatsiko ivuga ngo njyewe n'Imana turazura ibyapfuye kasubiremo uyu munsi ijambo tuganiraho mu ijambo iri mfasha ry'umunsi turaganira kurita ku nsanganyamatsiko ivuga ngo njyewe n'Imana turazura ibyapfuye aha ni ahantu Uwiteka ageze gusanga Ezekiel ngo aramujyana musohora ni mu mwuka ngo aramujyana mwereka ikibaya kinini cyane kirimo amagufwa aramubaza ngo ese Ezekiel we aya magufwa yabasha kongera kuba abantu ngo nuko aravuga ati Uwiteka Imana mwari Imana ubizi ngo nuko Uwiteka amubwira ati hanura ngo nuko atangira guhanura uko yategetswe aratangira arahanura uko ahanura ngo agiye kubona abone ko yaritangiye kwiyuza rigenda risanga irindi itangira kwiyuza risanga irindi ngo nuko arangije yiremamo inteko amagufwa arangije asubiraho inyama amagufwa ajya huruhu ngo nuko abikomeza arahanura nyuma ngo icyaburaga ni umwuka ngo nuko arahanura ngo nuko Imana ihamagara umuyaga utuze mu birere bine asubira muri amagufwa yongera kuba abantu ijambo mvuga ngo njyewe nawe njyewe n'Imana cyangwa se wowe n'Imana mubasha kuzura ibyapfuye kubera iki akenshi rimwe na rimwe hari uruhare rw'Imana hari ibintu Imana ikora ugasaba ngo nawe ugere akawe ukora urumva ntabwo Imana y'ubwayo yaje guhite ibeshaho amagufwa ahubwo yaraje kubwira Ezekiel ngo Ezekiel niho utangira uhanuje mwani magambo wowe ubwawe uri umuhanuzi ubuzima bwawe wowe ubwawe uri umuhanuzi w'ejo hawe hazaza wowe ubwawe uri umuhanuzi w'imibereho yawe wowe ubwawe uri umuhanuzi w'akazi kawe uri umuhanuzi w'umuryango wawe uri umuhanuzi w'umurimo w'Imana ukora uri umuhanuzi wa future yawe uri umuhanuzi avuga ngo utangire uhanure ngo nuko aratangira arahanura tugomba kwitoza abo twabanye mu kiganiro cyatambutse mu ijambo iri mfasha ry'umunsi twaganiriye ku mbaraga zo kwatura uyu nguyu ni waje tubwira n'ubu buryo yatuye aratangira ahantu avuga ati mwa magufwa mwe mwa bantu bapfuye mwe nimwongere mubeho aravuga ati ndahamagara wa gufwa w'imbino sani mugenzi wawe igufwa ry'akaboko kumwe kwacitse rikaba yari rikiteranya kundi igufwa ry'akaguru kamwe byatandukanye rikaba rigasanga irindi igufwa ry'umutwe rikaza rikiteranya n'ibindi byose bikaba bibabaye akomeza ahanura urutoki rumwe rukaza rugasubira aho rwavuye ino rikaba rigasanga aho ryavuye harakomeza arahanura arakomeza arahamagara ngo nuko abantu bongera kuba abantu ariko nta mwuka wari baravuga ati icyo nacyo kiragushoboye baravuga ati komeza uhanure
rero hari imbaraga ziri mu kanwa kawe hari imbaraga z'ururimi rwawe igihe cyose uhamanganyije n'umwuka y'Imana cyose Imana ikwemereye igintu hagararamo hagarara mu butware ugiye ibintu hanurira hagarara mu butware kandi urushako rwawe hagarara mu butware uhanura ubuzima bwawe hagarara mu butware harura akazi kawe hagarara mu butware harura imibereho yawe hagarara mu butware uhanura ubuguti ibintu ndabyanze uhanura uhanura ibintu byiza kandi bizaba Imana izaba nawe hanyuma ijambo yavanga ngo ngiye n'Uwiteka tubasha kuzura ibyapfuye hanyuma ntabwo Imana yamanutse ubwayo ahubwo arayikoresha Ezekiyeli aratuma Imana ishyigikira ibyo yatuye ibishyira mu bikorwa iri mfasha ry'umunsi cyangwa se ijambo rimfasha ry'umunsi reka tuvanemo ijambo rimwe magambo menshi twumvisha umenye yuko wowe n'Imana hari ibintu byapfuye mugomba kuzura kuko igihe cyose hari uruhare rwawe hakaba uruhare rw'Imana uzi yuko burya Imana nayo hari ibintu ikeneye yuko nawe ugira ibyo ukora hano hari ijambo abantu bajya bagira impaka bavuga ngo Imana ntikeneye umufasha Imana ariko nawe ushobora kuba umufasha w'Imana nani magambo ukemere yuko Imana mufatikanye zigire tubwire ko turi n'utumana dutoya ibyo ntabwo twabijyaho impaka kuko ubundi ihene ibyara ihene inka ikabyara inka umuntu akabyara umuntu Imana ikabyara iki hanyuma twebwe twaremwe n'Imana turi abana b'Imana turi utumana dutoya hanyuma rero icyo rimwe na rimwe hari ikintu umubyeyi akora umwana atashobora hari ikintu umwana umubyeyi akora umwana atashobora ariko hari ikintu umwana umubyeyi akora n'umwana akagira access yo kugikora rero hari natwe twemererwa kurema ariko twemererwa gukora Imana igashyiraho akayo twebwe dukora ibibanza Imana ikarangiza reka ubwire rero soze mvuga ngo wowe n'Imana mbasha kuzura ibyapfuye ibyo ngibyo ubona byapfuye tangira bihanurire impamvu dore ngo hawe n'Imana ni ukubera iki ni uko hari ibyo uruvuga uti Mana erega intambwe ya mbere n'ubwira uti Mana ngwino ukora ibi ngibi urumva wo hatari icyo wakoze hari uruhare rwawe nuceceka gusa n'ibindi bitera Imana gukora ariko izo ubwira Imana ngo Mana ngwino ukora ibi ngibi Imana iraza so wowe n'Imana mubasha kuzura ibyapfuye wowe n'Imana mubasha kubeshaho ibitariho wowe n'Imana mubasha guhereza ibitari bifite icyerekezo bikagira icyerekezo wowe n'Imana mubasha guhindura ejo hazaza hawe hagahinduka Imana kugira neza ndabakunda mwibuke gukora subscribe kuri channel ya BOPC TV kamwe gusangiza abandi ubutumwa bwiza like comment bisi twabikeneye amahoro Imana bane namwe natumwe na Fulgence Mutabaruka nimero zanyu za telefone zawe hasi kandi comment zanyu twazikeneye cyane murakoze mugira amahoro.